Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Abafarisayo baraza maze batangira kumwiyenzaho bamusaba ikimenyetso giturutse mu ijuru byo kumwinja. Nuko asuhuza umutima ati, kuki abantu b'iki gihe bashaka ikimenyetso? Ndababwira ukuri, nta kimenyetso abantu b'ubu bateze kubona. Nuko basigaho arongera ajya mu bwato gana ku yindi nkombe y'inyanja. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ni iki cyatuma ituro ryanjye ridashimwa n'Imana? Isomo rya mbere twumvise Kayini na murumuna we Abeli batura amaturo yabo, ariko ngo ituro rya Kayini ntiryashimwa. Ni iki cyatuma ituro ryanjye ridashimwa n'Imana? Nakora iki ngo nanjye ituro ryanjye rishimwe nk'irya Abeli? Bishoboka bite ko umuvandimwe yica undi? Ni ryari nanjye nk'aba bafarizayi njya ninja Nyagasani, cyangwa se njya mwiyenzaho ku ijambo ry'Imana ryatubwiye? Mu by'ukuri ni ikihe kimenyetso kindi nkeneye kubona kinyemeza ko nkunda, cyangwa se ngo kinyemeze ko nkunda? Uba Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa kane kuva ku murongo wa mbere twumvise amagambo akurikira. Umuntu abonana na Eva umugore we, barasama abyara Kayini, maze aravuga ati, nungutse umuntu nkesha Imana. Somo rya mbere ryaduhishuriye mbere na mbere ko umwana ari impano y'Imana. Nungutse umuntu nkesha Imana. Twese dukeshwa Imana. Ngiye kuvuga ngo turi bamukesha Imana. Bitwa bamukesha Imana turabashuhuje. Nungutse umuntu nkesha Imana. Umwana, umuntu uwo ari we wese uvutse uje hano ku isi n'impano y'Imana. Ngo kubeta byara biri murumuna we. Abera umushumba w'amatungo, naho Kayini aba umuhinzi. Twese Nyagasani yaturimeye ingabire zitandukanye, aduha imirimo itandukanye, ariko byose ku neza yacu no ku ikuzo rye. Igihe cyarageze rero ngo abo bavandimwe bajya gutura igitambo kuri Nyagasani, buri wese atura imbuto z'ibyo yejeje cyangwa se yasaruye. Birumvikana ko Abeli yagombaga gutura mu matungo, Kayini nawe agafata mu byo yahinze. Ariko nimba mwakurikiye, ngo ituro rya Kayini ntabwo Imana yarishimye, ahubwo yashimye irya Abeli. Ngo igihe kirahita, Kayini ashyira Uhoraho amaturo avuye mu myaka y'imirima ye, Abeli nawe azana uburiza mu matungo ye, agerekaho n'ibinure byayo. Uhoraho ashima Abeli n'amaturo ye, ariko ntiyashima Kayini n'amaturo ye. Kayini biramurakaza cyane, maze mu maso ye harahinduka, yubika umutwe. Abeli, Kayini ubwoko amaturo yatanze ntabwo yasobanuwe cyane. Bavuze ngo atanga ituro mu byo yahinze mu myaka yasaruye, birumvikana. Ariko Abeli bavuze ibintu bibiri basobanuye gato ituro rye. Ngo yafashe mu buriza, Kristo yeza kuzwe. Yafashe
muburiza warangije agireko n'ibinuri. Umvugo ya Bibiliya tunagiye no mu muco wa Kiyahudi ni ikintu gikomeye cyane. Yarebye bimwe, nukuvuga ngo ibyo Abeli yatuye bigashimwa n'Imana biradufasha kumva noneho byo Kayini atatuye. Noneho imyitwarire ya Kayini nyuma iratwereka umutima yaturanye ituro rye cyangwa se yatanganye ituro rye ngo ntiryashimwa. Rero natwe bishobora kutubaho, bishobora kutubaho tugatanga ituro yego, ariko mu by'ukuri nange kuvuga ngo ntiritubere impamvu y'umugisha. Ese ituro utanze bitotomba, shukana n'umuyobozi wa mpuza, tongana na kontabure cyangwa na kesiyeri, aha namwe mwabaye abacuruzi ntawe mutandukaniye n'abandi, se mubona twayakura he? Bintu byose byabaye ubucuruzi, si ubundi muyakoresha iki? Muyajyane ntacyo muzandusha. Hari umuntu aca hariya imbere ya kontabire ati ngira ibyago ry'ibiro byanjye byegeranye n'ibya kesiyeri, biraturanye. Hari igihe ubyumva ugasohoka nk'ugiye kwitaba telefoni kugeza igihe utagarukiye, biteye ipfunwe. Kandi ukabona ni wa mukristo mwiza, yambaye ishapura, ndi mu bitugu, ndi mu mugongo, ndi uriya muvandimwe azi icyo arimo akora. Ituro rye arumva igisobanuro arimo ariha. Kandi igihe umuntu yitegereza cya gihe cyo gushimira Imana, nk'umuntu akaba yasabye misa yo gushimira Imana, kumva uko baharira hariya mu isakristiya cyangwa se nabo ubwabo, kare bituro riraturo koko. Ntabwo agaciro ari ubunini igihesha agaciro ituro ko rihenze cyangwa ridahenze, mbere na mbere n'igisobanuro cyaryo n'umutima nitanganye. Ntabwo ari ukugira ngo amafoto abe meza, ntabwo ari decoration ngo ntabwo ari iki. Maze ugasanga rwose amafaranga ari buhembwe fotografu uri buri fotore yo menshi kurusha agaciro k'ibiri buturwe. Kiriya giso nabyo njya mbireba nkumirwa. Mu fotografu yigeze kubwira padre ati gireyo umuzehe, gireyo nikorera akazi, nkakuri umuntu ajya kwakira ituro. Ibyo byabaye ahantu runaka ntari bubabwira. Kwasa abantu bavandimwe, igisobanuro cy'ituro baracyumva? Igisobanuro cy'ituro n'andi maturo yandi. Ituro si ritangwa mu kiliziya gusa, na bya bindi nk'umukene. Ese mbitanga numva ari ituro mpaye Imana cyangwa se cyangwa se kuko ntakibikeneye? Nanone byaba ari ikibazo, umutima ariwo mbitanganye. Ese ni ukugira ngo nshimwe, ni ukugira ngo ndushe abandi, ni ukugira ngo nemeze abambona, ni ukugira ngo bigende bite? Igisobanuro mpituro ryanjye ndetse n'umutima nditangana nibyo bya mbere bishobora gutuma rishimwa cyangwa ntirishimwe. Noneho rero abiriwe ngo yafashe uburiza. Uriza nicyavutse mbere muri amatungo ye, ngo noneho yongeraho n'ibinuri. Imana irabishimye, yaragamije gushimira uwabimuhaye, ntabwo yaragamije gushimisha abantu. Nta nubwo yibazaga ngo ntanze iby'uburiza ngo ubungubu iyi ihene yanjye cyangwa intama yanjye itabyaye itongiye kubyara byagenda bite. Icyo kibazo ntabwo yakibajije. Yatanze ituro afitiye Imana icyizere nko kuyegurira ibye byose. Buriya niyo dutura mu misa mugati na divayi, iyo umusaseridoti afashe umugati akazamura, hari amagambo avuga. Mu by'ukuri
ngiye kuyababwira kugira ngo igihe cyo gutura uje wibaza nimba bikureba cyangwa bitako nimba urimo cyangwa utarimo. Kristo yeza kuzwe urasingizwa nyagasani Imana y'ijuru n'isi, we watugiriye ubuntu ukaduye umugati tugutuye ukomoka ku mbuto yeze mu butaka no ku mirimo y'amaboko y'abantu, ukabwiye kuduhindurirwamo umugati utanga ubugingo. Waduhaye umugati yoba muri abo bantu bavugwa, urumva mu by'ukuri wiyumvamo mbuto yeze mu butaka no ku mirimo y'amaboko y'abantu, urumva nawe imirimo yawe igiyemo. Kristo yeza kuzwe urasinyizwa nyagasani watugira ubuntu ukaduye divayi tuyigutuye ukomoka ku mizabibu no ku mirimo y'amaboko y'abantu, ikabyiye kundirirwamo ikinyobwa gitanga ubugingo. Narumva imirimo yawe uyituye, ubuzima bwawe burimo, ibyo utunze birimo. Amahirwe tugira ni uko iyo twunze umwe na kiliziya Imana itajonjora ngo buriya byari bya runaka biriya byari bya runaka, ariko ni ngombwa ko umutima wawe uri aho ngaho kandi wagerageje kugira icyo ukora kugira ngo ugaragaze kunze umwe n'iyo kiliziya, haba mu bitekerezo mu isengesho byanashoboka no mu bikorwa. Impamvu uzarebe akenshi tururiza umugati na divayi tubihereza hari yenda n'igiseke gitambagira cyangwa se nyuma yacyo cyangwa iki, ibyo byose bari isengesho. Ntabwo ari inkunga ya turo dutanga mu gihe cya misa, bitandukanye n'inkunga ya karitasi cyangwa se mafaranga y'isuku cyangwa y'umutekano, nubwo nabyo bizamo. Ariko igisobanuro cya mbere ni uko duha nyagasani umugati na divayi akaduha umubiri n'amaraso bye, kandi ibyo dutura bikabivuye mu byo duhinga no mu mirimo y'amaboko yacu. Biri na mbere dutura ubuzima bwacu, ariko nanone dushimire nyagasani we utwihaho ituro n'igitambo cyangwa se igitambo gihongereye ibyaha byacu, gitambo nyabuzima, mugati utanga ubugingo, mugati ukiza roho, utunga ubugingo, mugati ukiza roho zacu. Nicyo kimenyetso gikomeye cy'urukundo dukunda, menya ngo nta kindi dukeneye. Ubwo twumvise ibyo rero bidukomezemo umutima usingiza Imana, umutima uhanyagasani ku buntu, ndetse n'umutima ukunda abandi. Rwa rukundo dukunda abandi nirwo ruzatsiratsiza inzangano, ishyari, amacakubiri, bishobora kugeza ku kwicana, kukubuza abandi ubuzima nk'uko Kayini yabigenje kuri Abeli. Dusabirane muri iki gitambo cy'Ukaristiya umutima w'ubuvandimwe nyabwo, kandi dusabire abantu bose bafitanye amakimbirane n'abo bavukana cyangwa se bafitanye isano, icyo baba bapfa cyose, kugira ngo nyagasani abe impamvu y'ubwiyunge bwabo ndetse n'inkingi y'ubumwe n'ubuvandimwe mu miryango yabo. Twese rero dusabirane kugira ngo amahoro y'Imana n'izikitubwenge cyose asendere mu mitima n'ubutekerezo byacu muri Kristo Yesu.